The Zoom TV 24. Zoom TV 24 tubahaye ikaze abakunzi bacu ubu tuvugana turi mu karere ka Kicukiro twasuye mu rugo umumama akaba umuhanzi kazi ndetse akaba anasubiramo indirimbo z'abahanzi babandi twakunze babandi mwagiye mumenya babastar araza kutwibwira hanyuma turi kumwe nawe turamumenyaho byinshi akora iki mu buzima busanzwe n'ibindi byinshi mufitiye amatsiko mufite n'iyo nanjye mfite ariko turaza kumumenyaho byinshi bitandukanye turababariza nk'aho mwakabayemo hari namwe reka dutangire turatangira tumuha ikaze tuguhaye ikaze kuri kamera za The Zoom TV 24 murakoze cyane mwatangira noneho mutwibwira mu buryo burambuye nitwa Mukagasana Janvier ariko ku izina ry'ubuhanzi nitwa Soleil Levin cyangwa se izuba rirashe uko navuga ndabona ryanarashe bimeze neza bimeze neza cyane rwose no ku maso biragaragara yego mwatubwira mu buzima busanzwe ubuhanzi bwanyu mwabutangiye ryari muri rusange navuga ko nkunda muzika nayikunze kuva nkiri umwana muto cyane ndabyibuka ko niga mu kiburamwaka najyaga nkunda kumva indirimbo kuri radio nkazisubiramo amagambo amwe nyine ntayavuga neza ntanayasobanukiwe ariko nkumva mfite umuhati nkasubiramo nkumva ni byiza nkumva ni ibintu bizangirira umumaro igihe kimwe ariko nkumva nari nkiri umwana ariko uko ngenda nkura nkumva ari impano yanjye ngenda niyumvamo ngeze aho ndavuga nti iyi mpano mfite uwayishyira ahagaragara nkayikagirira abandi akamaro kuko nanjye numva inejeje kandi mfitiye akamaro mu by'ukuri narabikoze nubwo ntaragera ku nzozi zanjye neza ariko ndahamya neza nashidikanya yuko inzozi zanjye nzazigeraho nta kabuza murakoze cyane inzozi nizihe uravuze uti nabitekereje ndi umwana nkunda indirimbo ariko se inzozi zawe nizihe ngira ngo ubwo wenda watangira unatubwira ufite wenda imyaka ingahe tumenye ngo ni ryari watangiye gukunda n'umuziki muri rusange nk'uko bivuze ubu tuvugana ejo ku itariki 11 inzozi z'imyaka 41 bivuga ngo navutse muri 80 niga muri mu kiburamwaka nari mfite imyaka nk'itanu ine umva nari n'umwana muto cyane ariko mu by'ukuri nkumva ibyo bintu by'indirimbo ndabikunze ntarasobanukirwa akamaro kabyo cyangwa se icyo bivuze uko ngenda nkura rero naje kubona ko muzika ikintu cya mbere ni umuti hari ibibazo nagiye mpura nabyo mu buzima nkababara ariko natangira kuririmba nkumva umutima uragenda ugubwa neza ugira ibyishimo ndavuga nti muzika ni nziza inzozi rero nakubwiraga nifuza ko igihe kimwe nzahagarara imbere y'abantu benshi cyane yego n'ubundi mpagarara imbere y'abantu ndirimba mu bukwe mu birori bitandukanye mu masabukuru ahantu se basohoye umwana bagiye kurya ubunyano ariko numva bidahagije numva ko hari n'igihe kimwe ngomba kuzurira indege mu gihe Imana izaba yatugiriye neza icyo cyorezo ikakidukiza cya COVID kuko kishe byinshi ariko ni icyorezo cyagwiriye isi yose ariko numva ko hari igihe kimwe nzahagarara imbere y'abazungu n'abirabura n'abantu benshi kuko ndirimba n'indirimbo zo mu rurimi rw'igifaransa kuko nicyo nizemo ngira ngo uraza no kuducishiriza cyane rwose yego numva hari igihe rero nzahagarara imbere y'abo bazungu ndirimba nishima kandi nabo bishima nizo nzozi zanjye ngira ngo abakunzi ba The Zoom TV 24 babyumvise amateka makeya ariko ngira ngo mbere y'uko dukomeza no ku bindi wabanza ukatunyurizaho tukareba n'uko uba wasusurukije abantu muri ibyo birori bitandukanye nk'uko bivuze haba mu bukwe mu masabukuru n'ahandi ngira ngo watunyurizaho n'abakunzi ba The Zoom TV 24 nabo bagasusuruka ngiye kuboririmbira ni indirimbo yo mu rurimi rw'igifaransa yaririmbwe na Jacqueline Midivinette yitwa Tous les deux sur la plage indirimbo nakunze kuva ndi umwana muto niga mu wa mbere primaire najyaga nyumva nkumva ndishimye ntazi n'ikisobanura mu by'ukuri ariko nkumva injyana yayo nkumva iranejeje bituma nyine ngira umuhati wo kugira ngo nzamenye ikisobanura murabyumva nyine maze kwiga igifaransa no kukimenya menye ikisobanura kanyibaririmbije la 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 la
Lai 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 la. Tous les deux seuls sur la plage, la mer nous tenait compagnie. Et le soleil sur ton front caressait doucement, tu me cherches vers blanc. Il y avait le bruit de vagues qui murmurait sa mélodie. Tu me serais dans tes bras et pour moi cet instant a tout changé ma vie. Que c'est doux, que c'est bon, tous les deux sur la plage. Que c'est doux, que c'est bon, sur le sable chaud. Oh, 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 oh. La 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 la, comme dans le ciel les nuages ont assombri le rivage. Les premières gouttes de pluie se tombaient dans le ciel, le soleil se cachait. Je me souviens ton visage souriant malgré l'orage, les yeux dans les yeux et la main dans la main, nous avions parcouru le chemin. Que c'est doux, que c'est bon, tous les deux sur la plage. Que c'est doux, que c'est bon, sur le sable chaud. Oh, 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 oh. Que c'est doux, que c'est bon, tous les deux sur la plage. Que c'est doux, que c'est bon, sur le sable chaud. Merci beaucoup. Ndumva ari byiza rwose biraryoshye. Yego. Nkeka ko nabakurikiye The Zoom TV 24 namwe mwaryohewe. Kurikiye abakurikiye The Zoom TV 24. Hanyuma Soleye, umaze igihe kingana iki ukora ibi bikorwa nabyita business, kuko niba ujya kuririmbira abantu mu birori barakwishyura. Umaze igihe kingana iki ubikora? Urebye natangiye kubishyira mu bikorwa cyane kuva mu mwaka w'2012. Nibwo nabitangiye nkajya mu bukwe nkabikora nk'akazi kandi nkabona inyungu. Nubwo kubera ibihe nyine turimo ntago bikigenda neza cyane, ariko ahabaye ibirori rwose ndabisusurutsa kandi bikagenda neza, n'imivugo ndayivuga. Byiza. Ego. Hanyuma niba atari ibanga bakwishyura gute nko mu bukwe? Biterwa nuko bifite, kandi ikindi biterwa n'abacuranzi bashaka. Kuko hari igihe dushobora kugenda turi kumwe n'umucuranzi umwe, amafaranga naca ndi kumwe n'umucuranzi umwe siyo naca ndi kumwe n'uwazanye gitari base, n'uwazanye ingoma na sintetizeri. Biterwa. Ariko akantu uko karaboneka. Karaboneka mu by'ukuri. Hanyuma mu myaka umaze ubikora ni iki? Mu myaka umaze ubikora utubwiye ko ari kuva muri 2000 na kangahe? Mu mwaka w'2012. Ni iki bimaze kukugezaho? Nanjye hari icyo byamfashije ku ruhare rwanjye, nkuko natangiye mbabwira yuko muzika inezeza umutima, ni umuti. Yagiye imfasha naba ndi muri repetition, naba ndi kuririmba nkumva umutima wanjye uranezerewe, nkumva ndabohotse, nkumva nguwe neza. Kandi ikindi kinezeza ni uko iyo ndirimbira abantu baranezerwa nabo bakagaragaza ibyishimo. Ndaguha urugero, hari ahantu nagiye ndaririmba mu by'ukuri
haza umugabo n'umugore bari bafitanye ikibazo ngo baramaze igihe imyaka nk'itatu baratandukanye ntago nari mbizi ariko ndirimba indirimbo imwe bakora ku mutima barahaguruka barabyina bari kumwe umunsi barasubirana byaranejeje cyane ndumva nanjye binejeje byarantangaje numva birananejeje baranshimira bati wongiye gutuma dusubirana dutekereza ku rukundo rwacu rwo mu busore kuko indirimbo ndirimba ni indirimbo z'urukundo yego rero baranshimira bati wongiye kutwubakira mu buryo utazi wewe waririmbye indirimbo utazi yuko twakundaniyeho mu busore bwacu ituma twongera kwitekerezaho tubona nabo bajyaga bakoresha bakiri bato kandi barakuzi nuko barangije basubirana gutyo numva umutima wanjye uranezerewe kuba nabasha kuririmba indirimbo abantu bakongera bakuba ku rugo rwarasenyutse numva ni intambwe ikomeye cyane aho wamenya hari mu buhe mwaka giye gushira imyaka ibiri yego ndumva ari byiza abo bantu wazabanyereka rwose nabo no bishaka nzakujyanayo nzakujyanayo bagahubwo buhamya kuko ni ibintu byabayeho hari n'abandi babireba ntago ari ibintu by'ibanga by'ubwiru kuko byanejeje abantu benshi urumva abantu batandukanye bagasubirana n'abana babyaye ubwabo byarabanejeje ariko iyo nkuru irashimishije hanyuma ku giti cyawe uravuze uti muzika yambereye nk'umuti nanjye ubwanjye hari ibibazo by'umwihariko wenda byaba byaragufashije ku buryo byafasha n'abandi hari ibibazo nagiye ncamo bigatuma numva nshaka kwigunga bigatuma ntashaka kugera aho abandi bari abanyarwanda twagiye duca mu bibazo byinshi bitandukanye buri wese agira amateka ye n'ibikomere bye ariko nanjye hari ibikomere nari mfite ku mutima ariko igihe kimwe umutima namurambwira ngo ugiye imbere y'abantu ugakoresha ya mpano yawe ese wowe ubwawe ntiwabasha kubohoka ubwa mbere nagiye nitinya mu by'ukuri ndagenda ndaririmba nko kugerageza ngo ndebe icyo biri bubyari nanejejwe kandi natunguwe no kubona abasaza abakecuru abantu b'ingeri zose bakoma amashyi bishimye bavuga ngo uramu mamaze kuririmba neza ndavuga se burya bya bintu ntunze bifitiye umumaro n'abandi umwe ati wandirimbe iyi ngiyi uko ngenda ndirimba numva nanjye muri ngewe ndabohotse wibuka ahantu hambere waririmbye uri imbere y'abantu ndabyibuka ni Nyarutarama mu bukwe bw'abanyarwanda bari bavuye muri Canada barifuje kuza gukorera ubukwe mu gihugu cyabo cyababyaye babaye muri Canada kuva kera ariko bavuga ngo reka tuzakorere ubukwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu by'ukuri nagiyeyo ari ibintu bisanzwe ntagiye no gukorera amafaranga mu by'ukuri ndabyibuka naririmbye indirimbo imwe abantu barahaguruka mu ihema barahaguruka barabyina bamfasha kuririmba bakoma amashyi barayakoma mbonye ukuntu abantu bizihiwe n'abageni ukuntu bishimye ndavuga burya ya mpano ni nziza cyane ku bantu ni byiza cyane hanyuma wari umaze kutubwira ku cyo byagufashije ku marangamutima ndetse no ku bandi mu buryo bufatika hari icyo byaba byarakugejejeho kuko uravuga uti aho ngiye kuririmba baranyishyura usibye ibihe bya covid byageze kuri business zose mu buryo bufatika hari icyo byaba byarakugejejeho hari icyo byangejejeho kuko ntago nigeze mbura minervare y'abana cyangwa se mu buryo busanzwe kuba nakwigurira urukweto rwiza cyangwa se isakoshi nziza bishobora kugutangaza ukavuga ngo usibye ibintu byavamo amafaranga yagura ibyo ngibyo hari igihe uririmba gusa umuntu agahaguruka akavuga ati njyewe ngusinyeshe ngo uhaye amafaranga yanaya kubw'umunezero ngize ibyo nabyo bijya bibaho nka surprise ariko bikabaho ni byiza cyane kubera ko turi kumwe n'umuhanzi abakurikiye The Zoom TV 24 batagira ngo twabicishije amagambo yego reka tubahe iyindi ndirimbo hanyuma turaza gukomeza mu kanya ngiye kubaririmbira indirimbo y'ikinyarwanda yitwa ntegereje ihogoza yaririmbwe na Buzizi Kizito mani muhe iruhuko ridashira kandi nifuriza n'umwaka mushya muhire umuryango we yasize go
kuza umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza nyina wabasare uri nyina wabeza nyirimbabazi nyinshi samwuzuye ku mutima Hokosa, Uwamwana wanzonze, Nyina wabasare, Niwe nyina wabeza, Shimira ababyeyi be, Bungutse umwana, Bakwiriye inyana, Ibashimira ko bareze Hokosa, umwana wanzonze, nyina wabasare, niwe nyina wabeza, umwana wanzonze, yashishe neza yaronze, ndetse aho yavukiye, bahise mu bwiza. Hokosa umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza urukundo ni rwiza cyane ikibi cyarwo ruzongo mono keretse ubanye n'uwo mukunzi maze urukunda kajya rusiga Nigereje hokosa umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza na uzaduteranya shuti yanjye ngo mwemerere nzimico yawe twariganye ndetse twareranywe no ku murenge Nigereje hokosa umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza Itegure imbaga nini wibutse gati gisimo yibazo tuzabazwa meta y'ubumwe nyikwambika nigereje hokosa umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza ihorere Ihorere nshuti ya Mose ni wowe Imana yamurikiye uzaje umara irungu ntegereje ihogoza uwo mwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabe so ntegereje ntegereje ihogoza Umwana wanzonze nyina wabasare niwe nyina wabeza Wow abategereje amahogoza bakurikiye Tudum TV 24 turabasuhuje cyane mwebwe se murumva mutaryohewe ndumva twakomeza hanyuma sore watubwiye ko ufite imyaka 41 yego abana ndabafite bangahe mfite abana babiri umukobwa afite imyaka 11 umuhungu afite imyaka 9
ndumva ari byiza ndakujije yamigisha ababyeyi batwifuriza ngo yo kubyara hungu na kobwa ndumva we rwose yarageze ndashima imana yarayimpaye kandi mbona harimo umwuza nkurikiza kunda kuririmba kunda ku hafi ndi muri repetition abona ko rwose azankurikiza ni nacyo nari ngiye kukubaza ngo abana babibona bate barabikunda cyane anigiye bambwire bati mama turumva dushaka kuturirimbira indirimbo runaka nkayibaririmbira kimwe nuko umubyeyi wanjye ntanga kiriho Imana imuhe iruhuko ridashira mama umbyara kabura ntikaboneke nawe hari indirimbo yakundaga cyane azimuririmbira akishima yego ni byiza cyane hanyuma uyu mwuga umuntu yavuga ko ni umwuga wo kuririmba ndetse n'ubuhanzi ni ibintu waraga abana nk'umuntu ufite abana ukavuga uti abana banjye rwose nabaraga bakazajya baririmba rwose pe nta shiti mbonye ko hari ubikunze bisaba kuba ubikunze ubyiyumvamo bikunejeje ni ukuri nabimuraga gusa njyewe haba nkomoka kwa data cyangwa kwa mama nta muhanzi cyangwa se umuntu aririmbaga wabagayo sinzi impamvu ari njye byatangiriyeho kuko nagerageje kubaza neza kwinjira mu mizi numva nta wagiraga iyo mpano ariko ndashima Imana ko njye nyifite kandi n'abana banjye bayikunze numva rwose uzabyiyumvamo nzamufasha kugira ngo akuze iyo mpano ye urakoze cyane hanyuma abantu bo mu muryango bo babibona bate kubera ko usibye ko ngira ngo imyumvire igende ihinduka ariko hari ababonaga umuhanzi noneho umumama uri mu bintu byo kuririmba uraririmba mu bukwe uraririmba ngira ngo atubwiye kuririmba no mu muntu yavuga ko ari mu tubyiniro muri karaoke abantu babibona bate abenshi ntago babibona neza cyane cyane ku bijyanye na n'imyemerere harababibona nk'ibintu bitari byiza ibintu bigayitse cyangwa se by'urukoza soni ariko ngiye mbikora nk'akazi kandi ntibimbuze no kubaha Imana cyangwa se kugira indangagaciro nk'umumama ubwo rero njya nshima Imana cyane ukuntu umubyeyi wanjye akiriho ajyaga nshyigikira akambwira ati mwana wanjye kuza impano yawe ni byiza numva ari ibintu binejeje cyane muri aka kazi kawe ukora ni ryari waririmbye nk'ahantu ukumva biragushimishije cyane bitandukanye n'ahandi n'ahantu nigize kuririmba muri mu birori bimwe byari byajemo abantu batandukanye harimo n'abanyamahanga harimo abahinde harimo abazungu bo muri France barahaguruka barankamera barishima bagira emotion mbese ubona ko bagize amarangamutima nanjye numva birandenze ndavuga ngo Mana ndagushimira ko warampaye ino mpano numva binkoze ku mutima cyane hari ryari nta ngenekereje hashize hameze oya hashize umwaka n'amezi abiri yego hanyuma mu buraka kazi tuvuye ku gitaramo wenda cyagushimishije cyangwa waririmbye muri rusange ni igiki cyagushimishije muri rusange ikintu cyanshimishije nkagira ibyishimo n'amarira agatemba ni umuhanzi w'umunyarwanda twigeze guhura ntago natekerezaga yuko twahura sinabiteganyaga duhurira mu birori gutya bitunguranye naramuhobeye numva ndishimye cyane niba atari ibanga uwo muhanzi ninde wasanga nawe ari kureba iki kiganiro nabyumva aratangara cyangwa se araseka ni umusaza bita Makanyaga Abdul ndamukunda cyane kandi mwigiraho byinshi yego nkakunda n'indirimbo ze umusaza Makanyaga turamusuhuje kandi nuko ndamusuhuje cyane ahari hose hanyuma ikindi yego niba atari ibanga ni ryari muri aka kazi kawe winjije amafaranga menshi yo waririmbiye sinahita wenda bisubiza ku kanya ariko hari igihe kimwe hari mu birori bisoza umwaka sinibuka niba ari uwuhe mwaka icyo gihe natahanye amafaranga menshi harimo n'amadolari
Yego. Hanyuma wenda twegereza ku musozo w'ikiganiro yego uri umumama yego ufite nabana ariko ugakora akazi wenda bamwe batekereza ukuntu gutandukanye hari ababibona nabi bitewe wenda n'umuco nuko abanyarwanda babayeho ni iki wabwira abamama icyo nabwira abamama ni gutinyuka bakisobanukirwa koko uyu murimo n'umundi ntumbuza kuba nakora indi mirimo itandukanye ariko hari abakigira isoni akumva atahagarara imbere y'abantu benshi ngo aririmbe ndetse hari n'abambaza batari ko se ni gute utinyuka guhagarara imbere y'abantu benshi nta nakantu wafashe wenda nk'akayoga kugira ngo ushiri ku bwoba ndabwira nti ibindimo mbiririmba mbyiyumvamo ntago binsaba kuba nakenera ibyo biyo byabwenge kugira ngo bashe kuba nashiri ku bwoba mu maso y'abantu rero niba ufite impano waba uri umumama waba uri umukobwa ikuze kandi izakugirira umumaro niyo nama nabagira hanyuma ni iyihe ntego ufite muri ubu buhanzi bwawe ngira ngo wanatubwiye ko hari indirimbo wigeze kuririmba za gospel ni iyihe ntego ufite muri ibi bikorwa by'ubuhanzi mu by'ukuri izi ndirimbo ndirimba nubwo akenshi tuba dusubiramo izaririmbwi n'abandi niko nabivuga nibanda ku butumwa nkunda kuririmba nyine izo ndirimbo z'urukundo zirimo amagambo y'urukundo abantu hanzi bakira bagiraga amagambo meza y'urukundo amagambo ajimije amagambo ibyo twakwita imitoma bigakora ku mitima ya benshi rero intego yanjye mba numva urumva nkabona aririmbiye ntabizi kandi bagasubirana hari icyo byasanye mu mitima yabo numva rero nkwiriye gukomeza kwamamaza urwo rukundo muri izo ndirimbo kuko hari n'izo nakoze imbere zo gusingiza Imana izo bita gospel music nubwo ntarazikorera amashusho mbese intego nyamukuru mfite ni ubutumwa buri muri izo ndirimbo atari injyana gusa atari kumva ngo twumve injyana gusa tubyine dukoma amashyi oya ahubwo ubutumwa nyirizina buri muri izo ndirimbo icyo bugomba gufasha abanyarwanda n'abandi bantu bo hanze y'igihugu hanyuma turi muri ibi bihe bigoye ibihe bya corona ni iki corona yagize nk'ingaruka ku bikorwa byawe by'umuziki yaduteje amatage nyine yo guhura n'inshuti urabona twaragendaga tukaririmba mu birori tukishima tukanezerwa umuntu akabona n'ayo mafaranga ariko ubu ngubu ni guma mu nzu cyangwa se ni ukushyiramo intera hari ibikorwa bimwe byahagaze bituma tutakijya kuririmba urumva icyo umuntu yinjizaga cyaragabanyutse ariko ndashima Imana kuko hari n'ibindi biba byinjiriza umuntu ariko impano ntago yasinziriye umuntu arakomeza karepeta umunsi Imana yatugiriye neza kiriya cyorezo kikazavaho dore ko n'urukingo ngira ngo rwararabonetse reka tubihanga amaso Imana nidufashe iki cyorezo kikavaho ibintu bizongera bigende neza kandi tunezerwe urakoze cyane hanyuma umuntu wa gukenera ngira ngo twibutse abadukurikiye ko uririmba haba mu bukwe no mu bindi birori yego amaniversaire yego byo gusohora abana n'ibindi birori byose bitandukanye kandi abadukurikiye babibonye yego babonye uburyohe bwabyo ngira ngo uwagukenera yakubona gute uwankenera natanga nimero zanjye za telefone ni 07 788 24 01 ndazisubiramo ni 07 788 24 01 urakoze cyane ngira ngo n'abadukurikiye waba afite impano idasanzwe cyangwa afite ibindi yifuza ko twaganiraho yahamagara kuri nimero iri aha hasi y'ikiganiro tukazamusura dusoza rero yego reka tumuhe umwanya Soreye yongere aturirimbire indirimbo imwe hanyuma tuze dusoza
Indirimbo ngiye gusorezaho yitwa Umwambari yaririmbwe na Orchestre Impara. Iyo ndirimbo ikinyibutsa umubyeyi wanjye akiriho mama umbyara yambwiye yuko ariyo ndirimbo bamucurangiye ubwo bazaga kumukwa ku munsi w'ibirori bye bya mariage. Nawe urabyumva nyine muri icyo gihe muri za 79 cyabaga ari bisharagati bacurangisha za radio radio cassette nuko abari bamushyiriramo baje kumukwa bituma iyo ndirimbo nyikunda cyane kugeza amakinga yangaye. Wino mutimu cheye shengewe nyesha moro menshi kwina bihogo ngonda mama we ibyahogo zabatoya ngonda kwa bagusanga shengewe basagwe muhe nubwuzo n'urukundo rwinshi mama we rutagira ikizinga ukundo vuga mpore shengewe ukangu vuganga wa mabirata kubandi mama we babakina kumubyimba enkondo urukundo rwawe shengewe rutite kumafaranga Gihanga mama we kimwe cyahanze ibintu Umwambari w'umwana shengewe kuko agenda nka se usana bakubyaye mama we baragahora enkondo umutima wawe shengewe uzawuhorana iteka icyo mu mwana nkawe mama we tukazabana iteka enkondo umutima wawe shengewe uzawuhorana iteka icyo mu mwana nkawe mama we tukazabana iteka. Ari nko mu rusengero twahita tuvuga ngo amina. Urakoze cyane. Namwe murakoze ndabashimiye kandi ndabakunda. Mane baho umugisha mwaka mushya kuri twese. Ciao ciao. Arakoze cyane Soreye, murakoze namwe mwari mudukurikiye kuri The Zoom TV 24. Turabashimiye cyane kundi waba kubadukurikiye umuntu waba afite icyo yifuza kubwira abanyarwanda cyangwa se nabandi bumva ikinyarwanda ubutumwa cyangwa se afite impano yumva twamusura yahamagara kuri nimero iri hasi ku kiganiro hanyuma nawe tukazamusura. Turabashimiye cyane mukomeze gukurikira ibiganiro byacu kubatarakanda subscribe twabashishikariza kuyikanda mugakanda kuri notification kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho uko dushyizeho ikiganiro. Turabashimiye cyane. Ciao ciao. Nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.